Inshuti bakunzi ba Uyisenga TV, nanone tubahaye ikaze kuri uyu munsi. Turabakunda kandi turabashimira kubw'ubufatanye bwanyu mudahwema kutwereka muri comment ndetse no muri link mutanga turabibona, ndetse no muri subscribe. Ni ukuri turababona muradushyigikira umunsi ku wundi. Reka tubashimire rero aho muherereye hose, tubashimire aho mwaba muri gukorera hose, tuvuge ngo Imana ikomeze kubaha umugisha kandi Imana ikomeze kwagura amaboko yanyu kubwo kudushyigikira. Mwaba muri mu gihugu cy'u Rwanda, mwaba muri hanze ku migabane itandukanye, Imana y'amahoro ikomeze kubarindirayo kandi ukuboko kwiza kw'Imana gukomeze kubana namwe. Kuri Uyisenga TV rero ntabwo ndi jyenyine uyu munsi, kubw'urukundo n'umurava mutwereka nabatumiriye Mama Nana. Mama Nana, tuguhaye karibu. Murakoze cyane, Imana ibahe umugisha. Yego, nitwa Mukazayire Devota, nkaba nishimiye ubutumire bwanyu, Imana ibahe umugisha. Imana rero iguha umugisha kuri uyu munsi ku bakunzi bacu badukurikirana buri munsi, ndetse baba bakeneye no kubona ibyiza ndetse n'ihishurirwa tugenda tugira umunsi ku wundi ku biganiro tugenda tuganira, kugira ngo barusheho kwaguka haba mu bitekerezo ndetse no mu iyobokamana. Rero Mama Nana, uyu munsi ngutumiye ku kiganiro cyiza cyane ngira ngo abagiye kudukurikira bumve kandi banasobanukirwe. Tugiye kuganira ku bintu bitatu. Icya mbere, tugiye kuganira ku insanganyamatsiko ivuga ngo umukene ubukene. Umukene ubukene. Umukene n'ubukene. Tukaganira kuri bitatu bivuga ngo hari ubukene burya bwo mu mutwe, hakaba n'ubukene bwo mu mutima, hakaba n'ubukene bwo mu mubiri, bwo mu mufuka. Hanyuma rero tuguhaye ikaze. Ese ubukene bwo mu mutwe ni ubuhe? Ese ubukene bwo mu mutima ni ubuhe? Ese ubukene bwo mu mufuka ni ubuhe? Tuguhaye umwanya. Rero pastor, okay, ndavuga uko mbyumva ariko nkawe nka pasiteri uranyunganira. Yego. Icya mbere, ubukene bwo mu mutwe uko mbwumva. Ubukene bwo mu mutwe ni uko ufite ubushobozi bwo kuba wagira ikintu ukora kandi kikaguha umusaruro, ariko kubera ko mu mutwe nta kintu kirimo, niko mbyumva. Kubera ko nta kintu kirimo ukavuga uti ariko njyewe sinabishobora. Urugero, umuntu ashobora kuba afite amafaranga 5000 akajya kuyacuruza akamwungura ibindi 500, hakaba n'undi yafata mu ntoki akavuga ati njyewe aya nta kintu yamara akajya kwirira ibirayi. Yego. Ubwo nibwo bukene bwo mu mutwe numva. Sinzi niba wowe nkuko wabiteguye warushaho kunsobanura nanjye nkabisobanukirwa. Ubundi iyo tuvuga ubukene, ubukene bwo mu mutwe ntabwo bujya bushira. Kuko umuntu aba akennye mu bitekerezo. Yego. Iyo rero umuntu akennye mu bitekerezo, nta n'ikintu ashobora gukora ngo atere imbere kubera ko arakennye mu bitekerezo. Ubundi buriya ikintu cya mbere mu buzima bw'umuntu ni ugukira mu bitekerezo. Yego. Iyo ukize mu bitekerezo uyu munsi wumva ko ibitemeye bizemera ejo, ntabwo ucika intege. Iyo ukize mu bitekerezo uhora wumva ko uzatera imbere, ntabwo ucika intege ngo usubize amaso inyuma urebe aho uvuka, utangire uvuge ngo ntabwo nakira kuko n'iwacu ntibakira. Ibyo bikaziramo karande rero yo kudakira, amajwi agahora akubwira ngo ntabwo wakira. Impamvu rero iwacu ntawigeze akira. Ubukene bwo mu bitekerezo rero, mu bukene Imana yarangiza ubwo ntabwo burimo. Ubwo ntiburimo, nta no kubusengera. Ubwo ni wowe. Nose ntabwo twasaba Imana ngo iduhe ubwenge tugire ibitekerezo bizima noneho ubukene bushire. Bibiliya iravuga ngo ubuze ubwenge busabe Imana. Yego. Buriya ari ikigisho nkunda kwigisha kivuga ngo ubwenge mu mutwe, Yesu mu mutima, amafaranga mu mufuka. Ako kantu nanjye ndakunda. Entre parenthèses, ibyo bintu birakorana. Gukira mu mutwe, ubwenge mu mutwe. Nk'ubu ngiye reka nkubwire uburyo ndi umukire mu bitekerezo. Yego. Nta nzu ngira i Kigali, nta modoka ngira, Sibyo? Nta mafaranga ngira. None se ukiri aho mushumba, niba ufite mu bitekerezo hazima ukaba nta nzu ugira muri Kigali, urumva byo nta kibazo kirimo? Aha, ibyo ntabwo ari ikibazo kuba ntaragira inzu. Yego. Icyo narishatse kukubwira rero banza unyumve. Yego. Ubu njyewe namaze kubaka inzu igeretse 3 mu mutwe. Icyo ni ikimenyetso cy'ubukire. Kubanza gukira mu bitekerezo. Noneho no gusenga bikazamura, kuko Imana ishyigikira ibitekerezo by'umuntu. Yego. Iyo utekereza by'igikene, Imana igushyigikira mu bukene. Ariko iyo utekereza byagutse, nk'ubu mfite master plan y'inzu nzubaka mu mutwe, wenda nayifite mu gishushanyo. Yego. Namaze kuyishushanya kandi nta miliyoni mfite. Ubimaranye igihe kingana iki? Nyimaranye igihe kinini cyane iyo nzu. Namaze gutura muri eri 3 ntazi ko izanaza mu gishushanyo mbonera cy'umujyi wa Kigali. Niko kwizera kwanjye kunyemeza ko nkuko ijambo ribivuga mu migani 22 murongo wa 4 haravuga ngo uwicisha bugufi akubaha Uwiteka, ingorano ya mbere ni ubukire. Njye numva ko ndi umukire. Wow. Kandi rega nubwo ntarayicaramo iyo nzu, n'uyu munsi abantu bambona nk'umukire. Uzi urugero? Yego. Nk'iyo natashye nk'ubuko mbona umuntu aje akanyegera yambaye ikote rimeze akambwira ngo urampara ifuti pastor, wongeyeho n'agakaruvati, nkamubwira nti imodoka iruzuye. Kuko kandi umubeshye. Oya, ntabwo mubeshye, iruzuye nyine, irimo famiye yanjye iruzuye. Kuko ndi umukire mu bitekerezo. Yego. Buriya ntuzakene mu bitekerezo, ariko uzakire mu bitekerezo. Yes. Ubu imodoka mpora imodoka yadutse wari wayitwaye, niyo mpita ndema avuga ngo ngomba kwicara muri iyi, kuko ingororano zubaha Imana ni ubukire. Icya kabiri ni icyubahiro. Yego. Icya gatatu ni ubugingo buhoraho. Ariko ubugingo buhoraho buzaza nyuma. Buzaza nyuma y'ubukire n'icyubahiro. Yego. Kuko buriya ntabwo njya mfata igihe cyo gusengera ubugingo. Ubugingo ni ubwacu. Yesu yaravuze ngo ubugingo bukora ibyaha nibwo buzapfa. Cyane. Njyewe ndi umwana w'ubugingo. Yego. Kandi ufite uwo mwana afite ubugingo. Amen. Rero mama Nana, Karame, ku bukene bwo mu bitekerezo, ku babyeyi bagiye kukumva, yego, wabagira inama ki? Nabagira inama yo kwizera kurema. Yo kwizera kurema. Yes. Ubwo nanjye misengera kwizera kurema. Kuzakira. Ko nzakira. Bibe ejo, bibe mwaka utaha, nkuko bivuze, iyo master plan uba ufite mu bwonko, nanjye mba nyifite. Rero yego. Nanjye rero inama nabagira baba ababyeyi, baba mama cyangwa abapapa, udafite icyo afite uyu munsi nagire kwizera kurema muri agira ubukire mu mutwe, kuko iyo ugize n'ubukire mu mutwe no mu maso haracya. Urakoze. Icya kabiri, yego, sinjya nirebera muri kavukire yanjye. Kavukire, kwirebera muri kavukire bitera ubukene bwo mu bitekerezo. Subiramo ako kantu. Kwirebera muri kavukire, yego, bikenesha ibitekerezo. Kubera ko iyo urebye muri kavukire urareba ukavuga uti kwa papa hari inzu y'ibyumba 2, mukuru wanjye wagerageje yubatse ya 3. Ubwo ni ubukene bwo mu bitekerezo bwakwatatse. Ntawigeze atunga imodoka. Ntawigeze atunga imodoka. Yewe nta n'igare. Ntawigeze atunga n'igare. Iyo wirebera muri kavukire igihe cyose ukena mu bitekerezo. Nibyo. Ariko kubwo kumenya Kristo, amen, ujye wirebera mu Imana ivugana nawe, wumve, kuko n'Imana ijya kuvugana nawe irenga ibitekerezo bya kavukire, ikarenga imiryango, ikavuga ngo mama Nana nzaguha imodoka. Haleluya. Kandi wanyu nta wayitunze. Nta wayitunze. Niyo mpamvu nawe ugomba kwirebera mu Imana ivugana nawe, ukarenga ibitekerezo by'ubukene, ukarenga ubukene bw'iwanyu mu muryango, warangiza ukavuga ngo kubwo kubaha Imana genda umukire, ugahita uzamuka mu bakire, ukahicara ukicara ku ntebe y'abakire. Iyo ntekereza inzu eri 3, inzu eri 3 ni bwoko ki? Ni inzu igeretse 3. Ese ni ukuvuga ngo uko umujyi wa Kigali wagura master plan, nanjye nagura master plan yo mu bitekerezo byawe. Hahita bavuga ngo niba hagezweho eri 3, ubwo ngomba gusengera eri 3, kuko rimwe rimwe iravaho, kabiri rimwe iravaho, nanjye ndi muri 3. Uzamukana na viziyo y'igihugu kandi mu bitekerezo ukaba umukire mu bitekerezo. Aha rero ntunanirwa. Nta munaniro ugiraho mu bitekerezo. Iwacu nta muntu urubaka inzu y'ibyumba 5. Ndavuga mu muryango iwacu. Inini ni ibyumba bingahe? Uwubatse nini ni 3. None uri muri eri 3. Uwo ni mukuru wanjye. Yego. Namaze kurenga kubw'ubukire bwo muri Kristo Yesu. Namaze kurenga igisekuru kiwacu. Ndavuga ngo mukuru wanjye inzu yubatse nini ni 3. Ushyizeho nakamagaze ko mu nzu. Yego. Ubu iwacu umaze kugura imodoka ni umwana umwe, ni murumuna wanjye. Niwe nabonye arimo araza. Ariko njyewe ubu namaze kurema k'ubukire bwanjye, nzicara muri V8 kandi 0 kilometero. Mu bukire bwanjye ntabwo numva ko ngomba no kwicara mu modoka yicawemo n'abandi. Nanjye numva ko ngomba kuyicaramo nkayifunukuza. Apana kugura okazi. Apana mu bukire Imana itanga. Imana uduhe gukira mu bitekerezo. Mu kubaha Imana. Numva nzicara muri V8. Muntu udukurikiye abyumve pe. Renga karande ziwanyu. Renga ubukene bw'iwanyu. Kubwo kubaha Imana uri umukire. Ukire mu bitekerezo. Icya kabiri hari ubukene bwo mu mutima. Ubwo buragatsinda. Ubukene bwo mu mutima wabutubwiraho iki kubadukurikiye kugira ngo bumve ubukire bwo mu mutwe n'ubukene bwo mu mutima. Ubukene bwo mu mutima rero ko giye ko mwumva. Ni ukumva igihe cyose ntacyo uri cyo. Igihe cyose ukumva nta uri we, ukisuzugura, ukumva nta n'ahantu wakwicara, ukumva nta n'icyo wakwigezaho, ukumva nta n'icyo wahundi. Ukumva nako ufite nakawe. Nta muntu mugomba kugasangira, ukakikubira. Ukaba igisambo muri twa dukeya wabonye tw'amafuti, kuko wakennye mu mutima, nta mukiro mu mutima ufite. Ariko umuntu w'umukire mu mutima ni wa muntu n'ikijumba ahamagara umuturanyi bakagisangira. Niba wabonye 2 ukaba uzi ko mugenzi wawe ntacyo afite, uramuhamagara uti nabonye 2 akira 1000 nanjye ry'igihumbi. Niba hari inshuti kohereje kuri telefone ikakoherereza 2 nk'ubu twicaye aha, nkajya kugura amazi nkavuga na mugenzi wawe akeneye na wanjye akeneye amazi, nitaye ko inyuma nta bihari. Ubwo nibwo bukire umukene wo ku mutima. Rero ahorana ubugugu n'umujinya, kumva icye n'umunabi n'umushiha, n'utwariye ntitumugere ku mubiri, ukabona warababonye babandi bagezeho bafite n'amafaranga uyu munsi, ariko wamureba ukabona nta musa, ukabona ntasa n'ufite amafaranga. Ni bwa bukene bwo ku mutima. Afite amafaranga ariko afite ubukene ku mutima. Imana iguhe umugisha. None reka tubwire abadukurikiye bakuru ubukene bwo mu mutima. Mu mutima Yesu yicare mu mutima. Amen. Yesu we mu mutima. Uriya mupfakazi w'Iserafati Eliya yagiye kureba. Uriya mupfakazi yari akennye mu mutima. Yari akennye mu mutima. Kuko yari yamugezeho, ariko yaramubwiye ngo mu mutima wo kurya umpe n'utuzi two kunywa. Kubw'ubukene bwo mu mutima, ati muntu w'Imana, ati Yesu yicare mu mutima. Uriya mupfakazi w'Iserafati ubwo yabonaga umushyitsi, byari mu bihe bibi. Byari mu bihe bigoye. Ariko asigaranye konyine. Eliya aramubwira ngo mvugira agatsima n'utuzi two kunywa. Kubwo ubukene bwo mu mutima, umupfakazi aramubwira ati no, agafu nsigaranye nakanjye n'umwana wanjye tukabirya tugapfa. Yari yamaze gukena mu bitekerezo n'umutima wamaze gukena. Ariko Eliya aramubwira ati wa mubyeyi we, wa mugore we, nyarikira kanjye ukame, umpe n'utuzi ninywere, ubundi nimushaka muzapfe. Kuko ntiyanamubwiye ikizakurikira nyuma. Umupfakazi ahita agira ubukire bwo mu mutima no mu bitekerezo, bwa bukene buhita bumuvamo. Amuvugira agatsima. Bivuge ngo ushobora kungenderera bwa bukire bwo mu mutima bugatuma umpesha umugisha ukanzamura, nanjye nkagira umugisha, kuko nabonye ko ntacyo nari mfite. kandi nkakikwakiramo. Sinite ku rubyaro, sinite ku bazaza inyuma yanjye, sinite ku bizaba ejo, ahubwo ngahita nkira mu mutima nkavuga ngo uyu muntu unsabye akatsima reka nkamuhe. Uzi icyabaye Eliya amaze kukarya? Yarakariye, ananyweye amazi, aravuga ngo Uwiteka uhereye none. Haleluya. Ntabwo aka kebo kazaburamo ifu yo kurya, n'agaherezo ntikazabura, nta nubwo amavuta azabura mu mperezo, n'amazi yo kunywa ntabwo azashira, kugeza ubwo Imana izagenderera iki gihugu. Amen. Bivuga iki? Bivuge ngo tugomba gukira mu mutima no mu bitekerezo. Kuko uyu mupfakazi yahise yakira Yesu, akura ubukene bwo mu mutima muri we, ahita yakira Yesu. Yesu araza ahita yicaramo, kandi Yesu wicaye mu mutima we yahise yirukana ubukene bwo mu mutima. Cyane. Hanyuma Bibiliya ibivuga iki? Yego. Reka dusome muri Bibiliya mu gitabo cy'Imigani. Tugeze ku bukene bwa gatatu. Karange some. Mfasha dusome. Noneho wowe nsomera mu Migani ibice byaho 21 umurongo wa 13. Havuze iki? Dusome mu izina rya Yesu. Uwica amatwi ngo atumva gutaka k'umukene, yego, nawe azataka kandi ntazumvwa. Bivuge ngo hari abantu uwica amatwi, reka turisubiremo iri jambo. Uwica amatwi ngo atumva gutaka k'umukene, yego, nawe azataka kandi ntazumvwa. Imana iguhe umugisha. Reka tubwire abantu badukurikiye, niba hari umukene utaka mu buzima bwe, ku buzima bwawe, ntumwumve, nanjye sinzumvwa. Nawe nutaka imbere mu maso y'Imana ntabwo Imana izakumva. Bivuga ngo Imana ikunda abakene cyane, ariko niba umukene agutakira ati abana banjye baraburaye, ufite imifuka y'umuceri, ufite umufuka w'umuceri urimo uhagarara mu kuruhimbi ngo ndashima Imana ko nsigaye mpahira ukwezi, nyamara hari umukene utaka mu matwi yawe ntumwumve. Ahubwo pasite akanakubwira ngo genda Yesu agufashe, ngo genda Yesu kandi asize nje wawe nje kugutakira ko abana baburaye, ngo yewe ngo Yesu aragufasha, akagenda ntacyo umuhaye ugifite, nawe ntazumva undi, nawe nutaka ntazumva, ntabwo Imana izakumva. Ubutaha uwo mufuka ntawe uzakumva, nawe ntawe uzakumva. Rero bivuga iki? Bivuge ngo umukene Imana iramukunda, numwumva nawe Imana izakumva. Ese iyo dusomye mu Migani 28 tugasoma umurongo wa 6. Migani 28. Yego. Imana umukene imuvuga iki? Umukene ugenda ari inyangamugayo aruta ikigenge naho cyaba ari igikire. Umukene ugenda ari iki? Ari inyangamugayo. Nshuti yanjye, bene data mudukurikiye, bavandimwe aho muherereye hose, turi kuganira ku ndwara cyangwa se ku kintu cyitwa ubukene, indwara y'ubukene. Tubonye ko gukena mu bitekerezo no gukena mu mutima oya, ahubwo ubukene bwahinyuma mu mufuka, buno bukene burashira. Umukene ugenda ari inyangamugayo aruta igikire naho umukire naho cyaba ikigenge. Yego. Umukene akaba inyangamugayo arakira. Ubu bukene bwo mu mufuka dufite uyu munsi tugendana nabwo, nk'ubu hari igihe naba nambaye ikote ntafite itike iri bunsubizeyo cyane, ariko mu mutwe birimo, mu mutwe ndi umukire, no mu mutima ndi umukire, ariko ku mufuka ntakiriho. Sindi bwese ikoroke, nta nubwo ndi bukubeshye. Yego. Ariko ndagenda mu bunyangamugayo mu bukene bwanjye, nemere ko ndi umukene mu mufuka, ariko ndi umukire mu bitekerezo no mu mutima. Yesu ubu bukene bwo mu mufuka arabumara buranashira. Yego. Umukire w'ikigenge arutwa n'umukene w'inyangamugayo. Umukire w'ikigenge ntabwo yubaha abantu, ntabwo yubaha abakene, nta nabakoresha ngo abahembe, arabakoresha akabambura. Ariko umukene naho yagukoresha arakwishyura, ngo bakaguha utwica ntikize wabiruhiye, ntikize kandi wabiruhiye. Rero kuba umukene wubaha Imana mu mufuka ariko utari umukene mu bitekerezo no mu mutima, ubwo bukene burashira. Yesu abukoraho, ubu bukene bumaramo amafaranga akayarundamo akayabara ntarangire. Reka twongere dusome ijambo ry'Imana mu Migani 19:22. 22. Yego. Ineza y'umuntu niyo imutera gukunda. 19 turasoma ku murongo wa 7 handitse nabi. Abavandimwe b'umukene bose baramwanga. Abavandimwe b'umukene bose baramwanga. Kamubwire. Soma. Inshuti ze zikarushaho kumwirengagiza. Yego. Iyo abaganirije baramuninira bakigendera. Rero mama Nana, reka tubwire abadukurikiye. Ubukene ufite buzashira. Nta mukene ugira abavandimwe. Burya nta mukene ugira umuryango. Ntawe. Nta n'umukene ugira inshuti. Abigicibwa. Nta n'umukene ugira inshuti. Ntazo. Kubera ko ngo abato abagira gute abavandimwe b'umukene bose baramwanga. Niyo bagize ngo barakwibutse habaye nk'ibirori mu muryango. Barakubwira ngo uzazinduke uzuvome kuko nta bavome. Uzazinduke uzudufashe mu gikoni. Imirimo y'igisuzuguriro yose ni wowe bayitorera. Ni wowe bayitorera. Ariko reka nkubwire wowe dukurikiye, icyo gisuzuguriro kizarangira. Ubwo bukene Imana izaburangiza nubwo abavandimwe baguha imirimo y'igisuzuguriro ngo biriya birayi ngo ni wowe urabihata, ngo aka gaciro umukene bamuha mu muryango. Abavandimwe baramwanga. Ngo noneho ngo ujye kwa runaka ngo baguhe insina ngo uze gutera ngo uhereye hepfo ngo uzamuke. Abandi bakababwira aba bakire bagenzi babo, wowe urakenyera, uraba marene, uraba nyirasenge w'umwana, uraba umujene mama, murasohoka imbere y'abana, muri bugende imbere kuko ari wowe usa neza. Ariko duhumuriza abatwumva, ako gaciro wambuwe n'umuryango kubwo abavandimwe batakubaha kubw'ubukene, ibyo bizashira. N'inshuti zikakurushaho kukwirengagiza. Iyo uhamagaye umuntu hari igihe telefone ayizunguza akakubwira ngo yewe ngo ihangane, agahuhamo ngo ntago yumva, ngo ntabwo ndimo nkumva, ngo ndi mu nama. Burya abakire bahora mu nama kuko abazi ko umuhamagaye wenda ugiye kumwaka amafaranga, kuko azi ko umuhamagaye ugiye kumubwira ngo abana bandemba cyane kuri vora ndatwaye, ndatwaye ngo ngiye kugera imbere y'abapolisi ngo ndibuguhamagare, ugategereza inshuti ntiguhamagare. Ariko dufite inshuti nziza, Yesu. Haleluya. Haleluya. Dufite umuvandimwe umuririmbyi yuzuye Mwuka yaravuze ni Yesu wangize kuba umuvandimwe we. Wowe udafite umuvandimwe, abavandimwe bakakwirengagiza bakakwanga, inshuti zikakwirengagiza zikaguhana, ariko dufite inshuti Yesu, dufite umuvandimwe Yesu. Ibyo bibazo urimo, ubwo bukene urimo, Yesu azabumara, buzashira. Ryamusinzire mama Nana. Haleluya. Abavandimwe dufite umuvandimwe utatwirengagiza, dufite inshuti itatwirengagiza, ni Yesu. Ngo Yesu niwe nshuti yacu, ni utwikorerera. Haleluya. Imibabaro n'ibyaha akatwuzuza na se. Amen. Ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha. Imibabaro n'ibyaha. Ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha. Imibabaro yacu dufite inshuti, kandi ngo akatwuzuza na se. Kandi akatwuzuza na se. Aho inshuti zirakwirengagiza. Zirakwirengagiza. Ngo iyo baganirije barakuninira bakigendera. Iyo baganirije ukababwira ibibazo byawe barakuninira bakigendera. Inshuti yanjye wowe udukurikiye, reka kuganiriza ibibazo byawe inshuti zawe, ahubwo ganira na Yesu. Niwe utwikorerera imitwaro, kandi ubu bukene dufite imiryango ikatwirengagiza, Yesu yemeye kwikorera ubukene bwacu, kandi ubu bukene bwo mu mufuka azabumara. Reka dusome imigani nanone 19:22. Ni hahandi ineza y'umuntu. Ineza y'umuntu. Ineza y'umuntu niyo imutera gukundwa. Kandi umukene aruta umunyabinyoma. Imana ishimwe. Reka kuba umunyabinyoma kubera ubukene urimo wowe uri kudukurikira. Iringira Imana kuko ubukene ufite buzashira. Yego. Nta bukene ufite butazarangira, kuko gendana ineza y'Imana muri wowe kuko izagutera gukundwa. Yego. Ineza y'umukene mu maso y'Imana izatuma abantu bamukunda. Yego. Bibiliya Mu migani nanone 19 14 20 ni naho dusoreza, hanyuma twegera umusozo w'iki kiganiro. Haravuga ngo umukene arangwa ndetse n'abaturanyi be. Yego, umukene arangwa n'abaturanyi ndetse n'abaturanyi be bakamubonerana, ariko umukire agira inshuti nyinshi. Ufite ibyo barya ntabura ababirya. Umukene arangwa, umukene arangwa, umukene arangwa ndetse n'abaturanyi be bakamubonerana, n'abaturanyi be bakamubonerana, ariko umukire agira inshuti nyinshi. Buriya urazi nko muri karitsiye dutuyemo cyangwa utuyemo, iyo habaye ikibazo icyo ari cyo cyose iperereza ritangirira ku mukene. Ku mukene, kureba ko ari we wibye. Ninde wibye iriya myenda ahari? Murebe ko atari kwa runaka. Murebe kwa runaka. Abaturanyi bati dufite umukene duturanye nabo hirya. Niwe tu. Mujye ariko inshuti nyinshi. Umukire agira inshuti nyinshi. Impamvu buriya hari abantu baba bazi ko bafite inshuti, ariko buriya inshuti nyinshi akenshi ziraguprofita. Nta muntu ugira ibiryo ngo abura babirya. Ninde se wabibura? Ntabwo wagira anniversaire uzagaburira abantu ngo babure iki? Ubura baza gukora anniversaire. Ko nta mukene ukora anniversaire. Wayikora se ukoresheje ukora iminsi mikuru, iminsi mikuru ihora mu bakire, ariko reka nkubwire, umukene wubaha Imana. Dusoreze mu migani 22. Duhereye ku murongo wa mbere. Avuze ngo iki? Kuvugwa neza biruta ubutunzi bwinshi. Kuvugwa neza biruta ubutunzi bwinshi. No gukundwa kuruta ifeza n'izahabu. Kandi no gukundwa kuruta ifeza n'izahabu. Wowe udukurikiye, waba uri umukene waba uri umukire, ariko kuvugwa neza biruta ubutunzi. Emera ibyo ucamo uvugwe neza, ariko we guhemuka kugira ngo ugere aho ugera utere imbere. Buriya nta mahoro aruta kubaho waba uri umukene ariko wumva nta mutima gucira urubanza. Kuba warya ikiro cyawe cy'ibirayi ariko nta nduru zikuvuga inyuma. Kuba waba utuye mu nzu yawe y'icyumba kimwe 2 na saro ariko ntawe wahuguje ikibanza. Kuvugwa neza biruta amafaranga, biruta ifeza. Emera uvugwe neza ariko wirinde kuvugwa nabi. Umutunzi n'umukene bahurira hamwe. Umutunzi n'umukene bahurira hamwe, bose bahurira mu rupfu. Bahurira mu rupfu. Naho mbese umutunzi n'umukene bahurira hamwe. Bahurira hamwe, ahandi bahurira neza. Ntabwo umukire wahurira nawe mu bukwe, mwicara mu ntebe zimwe. Abana banyu ntibiga mu mashuri amwe, bakwicaza inyuma. Rero ndeka nkubwire, umukire n'umukene bahurira hamwe, bose bahurira mu rupfu. Metero 2 kuri 2. Ni 2 kuri 2 cyangwa 1.90 kuri 1.90. Biterwa n'ukureshya. Biterwa n'ukureshya. Ariko bose bahurira hehe? Hamwe. Hamwe. Waba ukize, waba ukennye, muhurira hamwe. Komeza. Umunyamakenga iyo abonye ibibi bije arabyikinga, ariko umuswa arakomeza akabijyamo akababazwa nabyo. Uwicisha bugufi akubaha Uwiteka, ingororano ye ni ubukire n'icyubahiro n'ubugingo. Imana iguhe umugisha. Uwicisha bugufi akubaha Uwiteka, ingororano ya mbere uzabona muri iyi si. Buriya hari abantu bafata umwuka, hari umwuka uba mu barokore cyangwa uba mu bakristo ngo nta murokore ukira, nta murokore oya, ibyo ni ikinyoma. Bibiliya iravuze ngo ingororano ya mbere uwicisha bugufi ni ubukire. Nshuti mwene data udukurikiye, menya ngo ubwo bukene ubamo butuma umuryango utakwemera, butuma abaturanyi batakwemera, bakaguhana, ndetse wanababwira bakakuninira n'inshuti zikakuninira. Nyamara tubonye ko umukire agira inshuti nyinshi, ariko umukene nta nshuti agira gute agira. Ariko tubonye ko umukene agira inshuti imwe, ni Yesu. Amen. Inshuti yawe Yesu, ibyo byago urimo, ubwo bukene urimo, izabugukuramo. Kandi emera wicishe bugufi, wubahe Uwiteka, uvugwe neza. Ingororano ya mbere mama nana ni ubukire. Tuzaba abakire. Iya kabiri ni icyubahiro. Iya kabiri, nta mukene wubahwa. Ntawe nanjye nawe ndabona. Nta mukene wubaho. None se nta nama y'ubukwe mu muryango yaba ngo batumiremo umukene? Inama ntumenya ko zabaye. Ntabwo bantumira rwose. Ariko uri umukire. Ariko niwe utanga ibitekerezo. Igitekerezo cy'umukire kirumva. Kubera iki? Aba aranagipost, aba aragisapotinga. Ariko icyo umukene arahaguruka yavuga ati gira vuba iminota irimo iradushirana. Ariko dufite Yesu kandi tuzakira, ni ukuri ubukene dufite azabutumara. Mama na kuba dukurikiye wababwira iki ku bintu bitatu tuganiriye? Wababwira iki? Icyo nababwira ni uko bagomba gukira mu bitekerezo, bagakira mu mutima. Ubukene bwo mu mufuka bwo iyo ukize mu mutima ukaba ukize mu mutwe, n'ubwo umutima nta bukene uba ugifite. Yego. Nitugerageze rero tugire inshuti Yesu. Yego. Aba ari we ugenga ibintu byacu byose. Yego. None se mama Nana, kuba mama bagukurikiye bari ku myaka yawe, kuri umubyeyi utari muto kandi utari mukuru cyane, bamaze gutakaza ibyiringiro, bamaze gucika intege ko nta hazaza bagifite, wababwira iki? Icyo nababwira ni uko bizera Kristo Yesu wenyine. Yego. Kuko niwe byose. Niko na Bibiliya itubwira. Twayiririmbye ndirimbo ngo nta nshuti nziza nka Yesu. Yego. Kandi nanone umuririmbyi yaririmbye ngo ni Yesu wangize kuba umuvandimwe. Niba uri umuvandimwe wa Yesu nta n'impamvu yo gukena. Ufite Yesu nta bukene. Amen. Amen. Nshuti bene data badukurikiye hirya no hino, turimo turegera umusozo, ariko kandi reka tubibutse tubabwire gutya: menya nk'inshuti y'umukene ni Yesu cyane, kandi kugira Yesu uri umutunzi w'ibihe byose. Kandi tubonye kuwicisha bugufa kubaha Imana, ingorano ya mbere ni umukire, iya kabiri uzubahwa, icyubahiro wabuze mu muryango, mu nshuti zawe, icyo cyubahiro uzakibona. Kuko burya n'umukene mu itorero nta jambo agira. Nta jambo agira burya umukene mu itorero ntaryo, kubera ko ntibavuga inyubako ngo umukene abone icyo atanga, ntibavuga kugura sima ngo umukene azayigure, ntibavuga gufasha ngo umukene azatanga. Bivuge ngo umukene agira agaciro mu maso ya Yesu. Ariko kandi tukagira n'amahirwe ku buyobozi bwiza bw'igihugu cyacu bujya bureberera abakene, bukabatuza, bukabahagira inka, ndetse bukabafasha kwivuza n'imirimo myinshi itandukanye. Abakene igihugu cyacu kibitaho. Dushima Imana ko Imana yaduhaye igihugu cyiza, ikaduha ubuyobozi bwiza, kuko bwita ku mukene cyane. Umukene utitabwaho n'umuryango, utitabwaho n'inshuti, inshuti zamuniniye, umuryango wamutaye. Ariko dufite ubuyobozi bwiza Imana yaduhaye. Nyuma y'ubuyobozi bwiza bwacu bw'igihugu, dufite Imana ireberera abakene, kuko Bibiliya yatubwiye ngo uwica amatwi ntiyumva umukene nawe azataka ntawe uzamwumva. Ariko wowe udukurikiye ubaha Imana, wicishe bugufi, ingorano ya mbere uzaba umukire, ingorano ya kabiri bazakubaha, icyubahiro utabonye uzakibona. Kandi nyuma y'ubu buzima Imana izaguha n'ubugingo buhoraho. Turabashimiye ko mwadukurikiranye, mutangira iki kiganiro muzanagisoze, kandi tubashishikarije kongera kudushyigikira kugira ngo umurimo w'Imana ukomeze waguke. Mwadushyikira mu buryo butandukanye, mu bitekerezo, ndetse muri komenti tukabona mwakwifuza ko twabagezaho iki. Ese mwashimye iki muri iki kiganiro? Aho muherereye, kora share, like, uhereze bagenzi bawe kuri iki kiganiro kugira ngo nabo babashe kucyumva, bamenye ko ubukene bwo mu mutwe n'ubwo mu mutima budashira, ariko ubukene bushira ubwo mu mubiri, ku mubiri mu ikofi ugashira. Kandi amenye ko uwicisha bugufa kubaha Imana, ingorano ya mbere ari ubukire ndetse n'icyubahiro n'ubugingo buhoraho. Haleluya. Imana ibahe umugisha. Rero mukore subscribe ndetse utangire ikiganiro kandi ugisoze, hanyuma nakagaruka. Turabakunda, Uwiteka nabaho umugisha. Reka dusoze tubasengera, tubasabira umugisha ku bazadukurikira no kubadukurikiranye. Mwami Imana yacu, twarimo tuganira ku ijambo ryawe, umubwiriza wabaye umukire mu bamubanjirije no mu bamuherutse yatugiriye inama. Dusomye ijambo rye ritubwiye ku bukire bwo mu mutwe no mu mutima, ndetse n'ubukene. Uturinde ubukene bwo mu bitekerezo, uturinde ubukene bwo mu mutima, utumana, kuko ubukene bwo mu bitekerezo n'ubwo mu mutima butera umuntu konda kandi bugatera umuntu indwara. Ariko ubukene bwo mu mufuka, umukene akagenda ari inyangamugayo, nta mafaranga afite, ariko ntateke imitwe ngo yibe, ubwo burashira. Turagushimiye ko uwicisha bugufi akakubaha, ingororano ya mbere ari ubukire n'icyubahiro. Aho niho twizereye kandi niho dushingiye mu izina rya Yesu. Kandi nyuma y'ubu buzima, nyuma y'ubu bugingo, nyuma y'ubu buzima, nyuma y'iyi mibereho tubamo, ukazaduha n'ubugingo buhoraho. Turabigushimiye ko waduteguriye neza kandi ukatugenera neza mu izina rya Yesu. Amen. Imana ibahe umugisha.